Zituruka nyemerera none mbikwereke byose. Sorry, sinkubagana. It's just a dance. I wanna see you dancing. Intambuko yabo iraburamo ibirungo kugira ngo igere ku rwego rushimishije, kubera ko baracyasobanya kandi iminsi isigaye ari mikeya. I'm a gentleman. Jya muri mood. One, two. Kurikira intambwe. Uri show kuri dancing. Mbe wabagahe lady? Ko nari narabuze. Bamwe muri bo babarizwa mu nzu zimwe na zimwe zigisha kwerekana imideri, ku buryo bo bitabatonze, ariko nabo ni bake cyane. Hano ushobora kwibaza niba atari inkweto ndende batambukiramo batamenyereye zabatonze, kandi ari nazo basabwa kuzakoresha ku munsi nyirizina. Ufite kuri cheville, ewa ntitugikandagira, ariko ni isomo. Izatugoye nko kuri cheville, abenshi harimo kutubabaza, ariko nuko tutari tuzimenyereye. Ibintu by'akavuyo ko akunda ureba ibintu kuri televiziyo ukigana, ariko ntabwo twari tuzi amategeko akurikizwa, ariko buri kintu cyose muri catwalking kiba gifite icyo gisobanuye. Irene Rwizihirangabo ni umutoza akaba na matron. Ntabwo yishimiye na gato urwego bagezeho, kubera ko hari byinshi bagikeneye kwiga muri iri somo rikomeye. Ntabwo baragera mu rwego nshaka cyane rushimishije, ariko bari kugerageza. Harimo bake babizi, hari n'abandi batarabimenya neza, nka batanu. Hari abatazi kugendera mu nkweto, ariko bari kugenda babyitoza kuko baranabikunze, barabishaka, barashaka kubimenya. Isomo ryo gutambuka ni rimwe mu by'ingenzi bigomba kuranga Nyampinga. Kugeza kuri ubu, kwambara no gutambukira mu nkweto ndende ntabwo barabimenya neza.